Ndasiga nsanga Musanabera, misayiseri nyina sigirije uw'inseko isumba imisemeko, simba insingiza nsinzira simusibye imbona imurota. Naramurebye nabiramutse anyeretse izo mbavu zambaye imbugu, nsuma nsingiza inseka sengwa, nturiye isimbi ryo mu masimbi, uri inzobe nziza izira ikizinga, saro risumbye izuba kwaka. Iyo arimo atera twa dutambwe atamba nk'isirabo y'isine, kumwirorera bisa no kubaho. Aba asa n'isimbi ryoga inyanja cyangwa inyange iri mu nyambo. Imana imurema yarariraye birayizindura ibizirikana, maze imutaka uko itekereza. Imihiro ya mbere y'agatanga iramutamaza agitangaza. Yaramutatse iva ku kirenge, irora imirundi irasigiriza, intege zitambagiza nyamura zigeze ku matako ibigira akarusho. Inoza mu mayasha n'urukenyerero, iyo mu gituza iharema ituje, maze uruhanga rw'iraruhanika, indahangarwa ntiruzihanga. Iyo arimo atendeza ingoye nk'inka, bituma atera ipfa utamutunze. Niko se nkindi nkesha iyi nseko, nk'iri hirwe ndishimire nde ryo kugutunga uri umutako kandi utambutse imitako. Narakurebye ubwo nahitagamo nkubona uhanganye n'abeza, ubasiga unsanga ndoye nshishoje, nsanga ubaruta ubutavuguruzwa. Ubarusha izuba rirashe neza, ubarusha insereko n'inseko nziza, ubarusha amataka atemba inshyushyu n'amaribori yakumaze intege. Ubarusha byose ufite umukunzi, urabaruta kuko tetero ry'abato, abatesi bose bavamo gatona. Niko se bwiza budashira irora, ko wampesheje ishema henshi ugatuma nsangwa nkanisanga, wanyuze imfura se ngo uhongere iki? Hakiri iraba ryo kugutaka shenge mbyeyi nshinze ibyanjye, ndaguha sine ngo ijye igukamirwa uri ku ruhimbi uvuze uruhindu, nzagushoraho amariba avutse nguhe uruteja rwuje itoto. Nzagutaka inka zivumere, inyoni iritange nkikuvuga ibigwi. Nzaguhungana impyisi ihumye, intare niyo ivuganye ivuguruza, uruvu rurinda ubwo ruvugiriza nkivundagura abakuvuga bibi. Nzagusiga imisambi ihige maze nkurambagirane wera, urore imirambi imwe irambuye ntinarambire abayireba. Imisozi isije uzayisura, uyigere impinga urore amataba, nzakurambagirana hose turore n'ibyeramasimbi. Nzakurinda umwanzi ukwanga, muri karengane n'irirenga. Nzagutaka naragutoye, maze abakunzi bazizihirwe, abanzi bijimye tubareba. Yizire nkindu nkenyeze inkanda, yizire ngo hoze hogoza ryanjye, komereza umunezero, yizire utuze rega urakunzwe. Ndagukundaga nyonga mama, unkundega ngukunde nyonga, nta rukundo rw'umwe nyonga, urukundo ga ngukunda nyonga, si urw'ejo n'ejo bundi nyonga, warukuye iwanyu nyonga, warusanze iwacu nyonga, ariko n'urwawe nanjye.